hari umuryango ushobora kuvuga ati genda wenda kujya bindi bavuga ngo niko zubakwa ngo genda wihangane, ariko hari n'undi muryango ushobora kubyanga nyine ahubwo si umuntu yakubita kugira nawe wenda gupfa mu rugo umuntu ari umukire. cyaha ribu rwemeje ko rwataye muri yombi Habiyaremye Zakariya wamenyekanye nka Bishop Gafaranga akurikiranyweho ibyaha by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ni amakuru yemejwe n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu Dr Murangira Bitsiyeri wamije ko uyu mugabo yatawe muri yombi kuwa 7 Gicurasi 2025 akaba afungiye kuri sitasiyo ya ribu ya Nyamata mu gihe iperereza rigikomeje. Kugeza ubu ribu irakomeza iperereza kuri iki kibazo kugira ngo hamenyekane ukuri ku byaha Bishop Gafaranga akekwaho. Ihohoterwa rishingiye ku gitsina rifatwa nk'igikorwa gikorerwa umuntu cyangwa se kimukorerwaho hagamijwe kumuvutsa uburenganzira bwe bw'ibanze burimo kubaho umutekano, uburinganire no kutavangurwa. Ibahari ni bya bindi bavuga ngo zirara zishya bwacya zikazima, kuko Gafaranga yafatwaga nk'intangarugero na benshi hagendewe hanini ku nama bari gutanga mu biganiro akora ku macana atandukanye, akerekana ko ari umuntu w'imfura, akagaya abakora nabi, mbega akerekana ko ari umuntu ufite ubumuntu, akiyongeraho ibiganiro yakoranaga n'umugore we Murava, mbega bigakekwa ko babanye neza, kandi nk'uko bigaragara byahebye kajya bituma hongera kwibutswa ko burya nta rugo rwubakwa nk'urundi, urgukeka ko rukomeye wasanga ahubwo ari rwo ruri gusenyuka, kandi urwawe winubira ari rwo ahubwo rubanye neza. Bityo abantu bakwiye gufatwa uko bafatwa hagendeye ku byo bavuga, kuko habamo kwishushanya. Amakuru rero avuga ko Murava ari we wareze kuko yararambiwe guhozwa ku nkeke. Amakuru avuga ko Bishop Gafaranga yakubitaga Annette Murava kanamuniga cyane, aho ngo yanamubwiraga yuko azamwica mu kwezi kwa 4 yaramukubisarana muniga, aho ngo yamuhoteye bikomeye ku buryo yari no kwatakariza ubuzima. Umwuka mubi mu mubano wabo watangiye nyuma yuko ngo batangiye kubana, yageze naho mu itangazamakuru bagenda bahishira ibyo kugenda bagaragaza yuko bameranye neza. Ibiganiro bya YouTube barabigabanya mbere yuko kurenzaho nabyo byari bitagishoboka. Murava rero yageze aho ararambirwa, itabaza inzego za leta kugira ngo Gafaranga atazanamwica. Annette Murava yari umuhanzi utanga icyizere mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Indirimbo ze zari zikunzwe cyane. Aza gushakwa na Gafaranga, bamwe babateze iminsi bati Gafaranga ni umutekamutwe, batatwaye umukobwa ukijijwe, none dore kabaye. Gafaranga yahoze ari umukozi wo mu rugo, aho yakoraga ibyo babaga bifuza bamusabye gukora. Yaje ku munyarwenya rero biramuhira, aho yaranzwe no kwerekana ukuri kutavuga guhishe muri Bibiliya, avuga yuko ari Bishop Gafaranga. Nyuma yaje kwinjira muri transfer, yarezwe gucucura no gutuburira rubanda, nuko akuramo agatubutse, akomeza kwamamara, anaririmba indirimbo zihimbaza Imana, bituma abasha kwigondera Murava. Annette Murava rero nawe yari umuhanzi kazurimo indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, ariko yaratarasaruramo agatubutse dore yuko yashatswe akibera iwabo mu rugo. Murava na Gafaranga ubundi bahuriye mu kazi, bamarana umusaha 8 bakorana. Icyo gihe Gafaranga yamwizeho, aramukunda, bongeye guhura, amugezaho igitekerezo, nawe ahita yemera, bakunda n'imyaka 2 mbere yo kubana. Bashakanye kwa 11 Gashyantare 2023 mu bukwe bwabaye mu muhezo ukomeye, aho ntawari wemere gufata amashusho, yewe namwe mu batumiwe bimwe karibu. Bashakana, Gafaranga yarasize umugore babyaranye abana 3, basezeranye rero bamaze amezi 4 bakoze divorce. Byavuzwe ko Gafaranga yamuhaye amafaranga menshi yo guceceka kugira ngo atazigera ajya mu itangazamakuru, nawe ngo aremera. Nyuma y'amezi 10 bakoze ubukwe rero, Bishop Gafaranga na Murava baribarutse, bibaruka imfura yabo. Habiyaremye Zakariya ari we Bishop Gafaranga yavuze yuko agitandukana n'umugore we wa mbere yari yafashe umwanzuro uko atazongera gushaka undi mugore, ariko ngo biza kurangira uyu muramyikazi yegukanye umutima we. Musara bavuga ko yaratandukanye n'uwa mbere n'undi ntawamenya. Kuri ubu rero bakaba bari bafitanye iduka mu mujyi ricuruza imyenda. Nibyo rero akaba yamaze kuregwa ibyaha by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ibyo byaha rero yabakekwaho ingingo ya 202 y'igitabo cy'amategeko n'ibyaha mu Rwanda ivuga ko umuntu wese ukoresha imiti, ibiyobyabwenge, amashusho, ibimenyetso, imvugo cyangwa inyandiko agamije gukora ihohoterwa rishingiye ku gitsina ahanishwa igifungo kuva ku mezi 6 kugera ku myaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 500 kugera kuri 2,000,000 cyangwa se kimwe muri ibi bihano. Gukoresha imibonano mpuzabitsina ku gahato biza kwisonga mu byaha by'ihohoterwa rishingiye ku gitsina, bishobora gukorerwa ku kazi no mu
ngo kandi bihanishwa imyaka 7 hakurikijwe ingingo y'196 y'igitabo cy'amategeko ahana mu Rwanda. Iyo bikorewe umuntu ufite imyaka 18 y'amavuko, uwabikoze ahanishwa igifungo kirenze imyaka 5 kugera ku myaka 7. Ingingo ya 203 ivuga yuko umukoresha cyangwa se undi wese witwaza imirimo ashinzwe agahoza wakuriye ku kazi ku nkeke akoresheje amabwiriza, ibikangisho cyangwa iterabwoba agamije kwishimisha bishingiye ku gitsina, anishingwa kuva ku mezi 6 kugera ku myaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda kuva ku 100 kugera ku 200. U Rwanda rero rwakoze ubukangurambaga n'amahugurwa mu rwego rwo kurushaho kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ya guverinoma y'u Rwanda yasinye burundu amasezerano agamije kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ku rwego rw'akarere no ku rwego mpuzamahanga. Ayo masezerano arimo Universal Declaration of Human Rights yasinywe mu 1948, hari International Covenant on Civil and Political Rights, kaba Convention on the Elimination of All Form of Discrimination Against Women yasinywe mu 1979, na Platform for Action adopted at UN World Conference on Women in Beijing yasinywe mu 1995. Nibyo rero turwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina bya Bishop Gafaranga tuzajya tugenda tubibagezaho. Nibyo duhuriye mu bindi biganiro.